Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen. Nimuhumure bana b'Imana, bya birori byageze. Nimwitegure turye kandi tumwe. Rero murakaza neza kuri buri munsi, murongo wacu kuri YouTube yitwa buri munsi. Ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, none nifungura, hanyuma ufungurire abandi buri munsi, usangire n'abandi. Imana dutumiye ngo dukore umunsi mukuru, none ku cyumweru ku munsi mukuru w'isakramentu mutagatifu, tariki 6/2021. Isomo rya mbere ni mu gitabo cy'Imuka Misiri, umutwe 24, murongo wa 3 kugeza ku wa 8. Musa amanutse ku musozi wa Sinayi, amenyesha imbaga amagambo yose y'Uhoraho, hamwe n'amabwiriza ye yose. Nuko imbaga yose isubiza mu ijwi rimwe iti, amagambo yose Uhoraho yavuze tuzayakurikiza. Musa yandika amagambo y'Uhoraho yose. Hanyuma azinduka mu gitondo cya kare, yubaka urutambiro munsi y'umusozi, anahashinga amabuye 12, yibutse imiryango 12 ya Isiraheli. Hanyuma yohereza abasore ba Isiraheli, batura Uhoraho ibitambo bitwikwa, maze ibimasa babitambaho ibitambo by'ubuhoro. Musa yenda igice cy'amaraso, ayashyira mu nzeso, asigaye ayatera ku rutambiro. Nuko yenda igitabo cy'isezerano, agisomera imbaga. Baravuga bati, ibyo Uhoraho yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira. Musa yenda amaraso asigaye ayatera imbaga avuga ati, aya ni amaraso y'isezerano Uhoraho yagiranye namwe bishingiye kuri aya magambo yose yavuze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 116. Dusangira inkongoro y'umukiro, twiyambaza izina rya Nyagasani. Igiza byose Uhoraho yangiriye rwose nzabimwitura nte? Nzashyira ejuru inkongoro y'umukiro, kandi njye niyambaza izina ry'Uhoraho. Koko Uhoraho abazwa n'urupfu rw'abayoboke be. Uhoraho wagiriye ko ndi umugaragu wawe, maze umbohora ku ngoyi. Nzagutura igitambo cy'ishimwe, kandi njye niyambaza izina ry'Uhoraho. Nzarangiza amasezerano nagiriye Uhoraho imbere y'iteraniro ry'umuryango we wose. Dusangire inkongoro y'umukiro, twiyambaza izina rya Nyagasani. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi, umutwe wa 9, umurongo wa 11 kugeza ku wa 15. Bavandimwe, igihe Kristo ahingukiye, yaje ari umuherezagitambo mukuru w'ibyiza bizaza. Yambukiranyije ingoro isumbije iya mbere agaciro n'ubutungane, itubazwe n'ikiganza cy'abantu, ari byo kuvuga ko itari yo muri ibi byaremwe. Yinjiye rimwe rizima ahatagatifu rwose, atahinjiranye amaraso ya Zaruhaya n'ay'ibimasa, ahubwo aye bwite aturonkera cyo ubucungurwe bw'iteka. Niba koko amaraso ya Zaruhaya n'ay'ibimasa kimwe n'umuyonga w'inyana yatwitswe, bishobora gusukura no gutagatifuza umubiri wabo byuhagijwe, nk'amaraso ya Kristo wituye Imana nk'igitambo kitagira inenge ku bwa Roho Uhoraho, yo azarushaho ate gusukura umutima wacu, awukiza ibikorwa bitera urupfu ngo dushobore gusingiza Imana nzima. Nicyo gituma Kristo yabaye ishingiro ry'isezerano rishya, kuko yapfiriye gukiza ibicumuro by'abari bakigengwa n'isezerano rya mbere, kandi ngo abatowe bazahabwa umurage w'iteka wabasezeranijwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu Yezu Kristu uko yanditswe na Mariko, umutwe wa 14, umurongo wa 12 kugeza ku wa 16, n'umurongo wa 22 kugeza ku wa 26. Umunsi wa mbere wo kurya imigati idasembuye, ari nabo babagagaho intama za Pasika, abigishwa ba Yesu baramubaza bati, urashaka ko tujya gutegura he ngo uharire Pasika? Yesu yohereza babiri mu bigishwa be, arababwira ati, nimujye mu murwa, muri buhure n'umuntu wikoreye ikibindi cy'amazi, mumukurikire, maze aho yinjira mubwire nyir'urugo muti, umwigisha aravuze ngo, icyumba cyanjye nza kuriramo Pasika hamwe n'abigishwa banjye kiri hehe? Ari bubereke inzu yo hejuru icyumba kigari gishashe kandi giteguye neza, aba ariho mudutegurira ibya Pasika. Abigishwa baragenda bagera mu murwa, maze basanga bimeze uko yabibabwiye, batunganya ibya Pasika. Nuko igihe bafunguraga, Yesu afata umugati, amaze gushimira Imana, arawumanyura, arawubahereza avuga ati, nimwakire, iki ni umubiri wanjye. Hanyuma afata inkongoro, amaze gushimira Imana, arayibahereza, maze bayinyweraho bose. Nuko arababwira ati, iki ni amaraso yanjye y'isezerano, amenewe abantu batabarika. Ndababwira ukuri, ntabwo nzongera kunywa ku mbuto y'imizabibu kugeza ku munsi nzanywera divayi nshya mu ngoma y'Imana. Bamaze kuririmba Zaburi, barasohoka bagana ku musozi w'imizeti. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu.
abanyarwanda bati twongeye turariye bana b'Imana ni muhumure mushira impumu mushira inzara mushira inyota dore umugati w'abana b'Imana Yesu watwitangiye umugabo wari ufite umutima mwiza cyane yigeze kwandika mu nzu ye ati sinzigera mpfa n'umuntu ibiryo iyi nteruro ivuze byinshi bavandimwe sinzigera mpfa n'umuntu ibiryo buryo ishishoje neza uzasanga amatiku n'amakimbirane umwiryane urwango ibyo bintu byose by'akavuyo cyenshi wabishingiye kunda rero natwe bavandimwe turamutse dufashe icyemezo tukigana uyu mugabo tuti sinzigera mpfa n'umuntu ibiryo ndakubwiza ukuri wakwishimira gusangira n'abandi wakwishimira kugaburira abandi wakwishimira ko abandi baza bagusanga ukabasana ukishimira ko undi nawe yabonye ikimutunga niba kongera kugira ishyari cyangwa umururumba ngo arancuze we arandushije we iyo bitangiye gutyo ni gutangira bya bintu byo kuzashaka kumwikiza ibi byose bavandimwe bitwibutsa ko kurya manje ari igikenwo cy'ibanze cya buri munsi yewe besoin primaire ni koko umuntu utarya arapfa niyo uriye nabi habaho ingaruka ebyiri z'imirire mibi malnutrition icya mbere kubyibuha cyane birenze ushobora kurwara obesité icya kabiri ushobora no kunanuka cyane yewe ukaba wanarwara nta bwaki ni ngombwa rero bavandimwe kwihatira kujya dutegura neza amafunguro tugategura neza aho turira tugategura neza ibiryo gutegura anayo ntego y'amasomo yacu uyu munsi tuza kuzirikanaho mu ngingo y'ikibazo ngiye kubaza Yesu nti Yesu urashaka ko ngutegurira he nguharire pasika gutegura preparation niko ko bavandimwe ubukwe bwiyubashye burategurwa iyo ushaka gutsinda urategura none kuri iki cyumweru turahimaza umunsi mukuru isakamento ritagatifu ry'umubiri n'amaraso bya Kristo uyu munsi witwa nanone fete Dieu imana yakoze ibirori ni twebwe imana yakoreye ibirori nkuko tubimenyereye no mu yindi minsi mikuru yose isanzwe mu bukwe bwiyubashye dutandagura mu bya bihekane bibiri mu nshinge ebyiri ryananywa kurya no kunywa ni imana nayo kujya ngo yuzurane n'abantu mu minsi mikuru mbese nk'iyi yegera abantu kugira ngo ibakize igakoresha izo nshinga ryananywa mu bimenyetso by'ifunguro ry'umubiri le corps umugati na divayi kugira ngo yerekeze abantu ku ifunguro ifunguro rya roho umubiri n'amaraso bya Kristo ngiye gisakamento ritagatifu ngiye ya misa duhimbaza ishushanya ibirori imana idukorera hano ku isi bitwerekeza ku birori by'ijuru kujya mu misa ni nko kunyarukira mu ijuru gati igisima kiza gatolika itwibutsa ko ukarisiya ari sakramento ririmo Yesu Kristo ubwe rwose n'umubiri we n'amaraso ye mumenyesha by'umugati na divayi akatubera icyarimwe igitambo ifunguro n'inshuti tubana mubyeyi rero nugabura ukabona abana babo bafite apeti yewe hafi no kudasigaza bari hafi no gukomba isahani nukaba bari ngutunze ibisahiranda mu nzu yawe ngo bigiye kuzakumarira mu nzu ahubwo mubyeyi uzishime unezerwe uzabutomboye birashoboka ko waba uzi gutegura neza cyane uzi gutegura amafunguro aryoshye uzi guteka neza uzi kugaburira abana neza bakanyurwa nta byago rero bavandimwe mu buzima nko gusangira n'umuntu utagira apeti udafite apeti arakubihiriza pe rero kujya ngo umuntu aryoherwe mu gufungura turibanda ku muteguro preparatif iyo wateguye neza ibirori cyangwa ibiryo biraryoha bigenda neza gusa tutibagije ko ikibazo cy'uburyohe kiba muri sije no muri objet kuryoherwa rero bikabiterwa n'umuntu urya ariko bikanaterwa n'ifunguro bateguye uko rimeze uburyo ryateguwe rero kuri uyu munsi sakramentu nirinde gusiganya abandi ngewe ahubwo nanjye nibarize Yesu nti Yesu urashaka ko ngutegurira he nguharire pasika bakristo bavandimwe Yesu mu kwitanga kugira ngo tubeho yihindurira ifunguro ukaristiya ibyo byose byari byarateguwe kuva kera na kare hose cyane cyane mu isezerano rya kera hari imihango abisirayeli bakoraga batura imana ibitambo kugira ngo bashobore kuvugurura amasezerano n'imana none uyu munsi twumvise musa n'abayisiraheli bari mu myiteguro yose bageze bati musa yohereza abasore b'abayisiraheli batura uhoraho ibitambo bitwikwa maze imasaha bitambaho ibitambo by'ubuhoro musa yenda igice cy'amaraso ayishyira mu nzeso asigaye ayatera ku rutambiro hanyuma amaraso asigaye ayatera imbaga avuga ati amaraso n'ayisezerano uhoraho yagiranye namwe bishingiye kuri ya magambo yose yavuze amen urakoze mana kudukirisha amaraso y'igitambo ibitambo rero byo mu isezerano rya kera byateguraga igitambo rukumbi Yesu Kristo rero byakuweho n'igitambo kizima cya Yesu Kristo bigatwibutsa isezerano rishya Imana yagiranye n'abantu muri Kristo
amaraso ya Kristo atwitangira ku musaraba. Nk'uko twabizirikanye mu isomo rya kabiri, bati nicyo gituma Kristo yabaye ishingiro ry'isezerano rishya, kuko apfire gukiza ibicumuro by'abari bakigenwa n'isezerano rya mbere, kandi ngo abatowe bazahabwa umurage w'iteka basezeranijwe. Amen. Bimwe mu bihangano bya Mutagatifu Thomas wa Aquino kuri Ukaristiya, by'indirimbo cyane cyane Haguruka uririmbe, Tantum Ergo, yandi turimba dusingiza Ukaristiya, Ratasioni, ndetse n'ijambo rikomeye akoresha asobanura consecration ryitwa transubstantiation, rigasobanura urwo rugendo cyangwa ubwo buryo umugati na divayi bihinduka umubiri n'amaraso bya Kristo. Thomas wa Aquino rero akoresha ubumenyi buhambaye bwa filozofiya, filozofiya de la metafizike, mu kinyejana cya 13, ati hirya y'ibigaragara shaka ukuri bishushanya uhasanga inyamibwa. Ibi bisobanuro bya Thomas wa Aquino kuri iri jambo transubstantiation yerekana Yezu uri mu Karisiya byafashije inama nkuru ya Trento mu kinyejana cya 16 contre la reforme. Iyi nama rero yemeza ko Yezu Kristo ari mu Karisiya rwose, umubiri n'amaraso bye, presence réelle de Jésus dans l'Eucharistie. Muri iyi ndirimbo Haguruka uririmbe twunamira isakramentu, niho Thomas wa Aquino yagize ati isezerano rya kera ryacaga amarenga nirikurweho n'irishya. Amen. Urakoze Thomas wa Aquino. Ni koko bavandimwe, isezerano rya kera ritegura irishya. Pasika y'Abayahudi itegura Pasika y'Abakristo. Pasika yacu, Kristo witanze akamena amaraso ye, urupfu n'izuka bya Kristo kugira ngo dukire. Ni nabyo tuzirikana muri ivanjili y'uyu munsi, ubwo yari imyiteguro ya Pasika y'Abayisraheli, Yezu nawe nk'umwe mu Bayisraheli yagombaga kuyitegura. Ariko au fond, Yezu arimo ategura Pasika yacu, agategura kutwitangira, ari hafi kudupfira. Ni wa kane mutagatifu nyine arahera budupfire. Nuko muri imyiteguro ya Pasika, abigishwa baza Yezu bati, urashaka ko tujya gutegura he ngo harire Pasika? Ngiye hari uko mba nifuza nategura, hari uko mba numva ibintu, hari uko numva nabaho. Ariko se bihuye n'uko Yezu abishaka? Aha, baza Yezu akubwire. Yezu akubwire uko ubigenza. Yezu ari wowe wabigenza ute? Muvandimwe wihubuka, wikora ibyo ushaka wowe, wikwidumbukiza. Hatutaza guseba cyangwa ugahushanya na Yezu, ukaburuhiye ubusa. Baza Yezu, Yezu urashaka ngo utegurira he ngo uharire Pasika? Iyi ivanjili yitwa Dernière Scène, isangira rya nyuma rya Yezu n'abigishwa be. Hagombaga rero imyiteguro irambuye kuri iri sangira nyine, anabyo twakwita nka misa ya mbere yabayeho. Dore ko bya bice bibiri bigize igitambo cy'Ukaristiya misa birimo byombi. Harimo ijambo ry'Imana, bakaririmba Zaburi no gutura igitambo cy'Ukaristiya ubwo Yezu yitanga akabasigira ikimenyetso cy'umubiri n'amaraso bye. Bagize bati ubwo bafunguraga, afata umugati amaze gushimira Imana arawumanyura arawubahereza avuga ati nimwakire, iki ni umubiri wanjye. Hanyuma afata inkongoro amaze gushimira Imana arayibahereza maze abayinyweraho bose. Nuko arababwira ati iki ni amaraso yanjye y'isezerano amenewe abantu batabarika. Amen. Abo bantu batabarika arimo, urimo, nanjye ndimo, twese turimo abantu batabarika. Ngaya amaraso igitambo, amagambo agarutse muri aya masomo y'uyu munsi. Yezu yitanze ngo dukire. Yezu rero akadusaba guhora tumwibuka, acte de mémoire. Ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Nguko kujya mu misa buri munsi, buri cyumweru duhimbaza Yezu. Yezu wapfuye akazuka akajya mu ijuru, ariko akazagaruka mu ikuzo rye. Byumvikane ko Yezu muri buri misa yongera kwitanga ngo dukire. Muri buri misa Yezu arakiza ku mubiri no kuri roho. Ariko ijisho ry'umukristo ribibona ni ijisho ry'ukwemera, amaso y'ukwemera. Ni wa mukristo rero wabashije kwitegura neza adahushura, sans distraction. Wa mukristo witegura neza misa aronka imigisha myinshi, inema nyinshi. Iyo utiteguye urahomba. Hari ikibazo umusore waruje kwigira umubano yigeze abaza mwarimu wa gatigisimu ati ese mwari ko muhora mutwigisha muri gatigisimu ngo Yezu araryoha kandi arahaza, none ko amaze imyaka 12 yose muhabwa nta musiba, ko ntarumva uburyohe kandi sindarahaga na rimwe pe? Mwarimu ati icyo kibazo cyawe gihereye muri sije. Sije ititegura neza, wasanga utitegura neza uko bikwiye. Naho obje we le centre, Yezu we ntahinduka, ahora aryoshye kandi agahaza. Cyakora ubibonesha amaso y'ukwemera. Gusa niba ushaka kuryoherwa mwana wanjye, bisaba imyiteguro irambuye nka penitensiya, kwisukura, ukirinda kurangara, ukabishyiraho umutima.
isengesho ryose ukarishyiraho umutima nta guhushura naho mu guhagaho nta gukarisiya uyihaga nk'uhaga ibijumba n'ibishyimbo ngo ubone inda uyishoreye ahubwo nishinga imwe utondagura kunyurwa rero iyo waha ukarisiya neza usukuye uranyurwa ukagira ibyishimo n'amahoro rero umwana wanjye nta kintu uzigera ubona hano ku isi cyaruta kubaho ufite amahoro byumvikane ko ufite amahoro abafite n'uwayamuhaye wa musore ati niba ari uko bimeze wa mugani sindahagukarisiya na rimwe nubwo ntigeze nsiba misa bwose sinigeze nsiba guhazwa ariko burya nsanze ntarahabwa Yezu sindamuhaga uko bikwiye bakristo bavandimwe mu masakamenti arindwi byamenyeso bitagatifu kristo akoresha kugira ngo dutagatifuze muri kiliziya ye hari mwabiri duhabwa kenshi kurenza ndi ni penetensiya n'ukarisiya erega bavandimwe n'umubyeyi wiyubashye mbere yo guha abana ibiryo abanza kubasukura rero igihe cyose uzarya udakarabye ushobora kuryana umwanda aho guhaga guhembuka ugahomba ugahomboka ukarwara kuryana umwanda nyine urarwara ukaba wanapfa yewe ese bavandimwe habanza gufungura cyangwa habanza gukaraba habanza ukarisiya cyangwa habanza penitensiya ibaze ntanjye nibaze niba utari mu bakristo batarahabwa Yezu kuva wabera kuva aho umukristo imyaka 12 ikagushiraho yose kubera iki rutine akamenyero Yezu agatambuka gutyo nta mutima washyizemo umunsi umwe umusore yigeze gusezerana n'umukobwa umukobwa yitwaga Cyokere umusore amusezeranya ko azaza kumusura iwabo dore ko bakundanaga cyane bikomeye ubwo uwo musore umunsi yari kujya kumusura yari kuvugira ijambo iwabo ry'umunsi azaza kumusaba nuko Cyokere wawe rero kugira ngo azemeze wa musore kwakize ko iwabo bakaze agize atya mu myiteguro afata inzu y'umuturanyi ya etage arayikodesha uwo munsi atira ibisoro by'ubwoko bwose nka 12 nk'uko intumwa za Yezu zari 12 ategura inyama z'amoko yose inyama z'ihene z'ingurube z'inkwavu ategura n'amafiriti ku buryo bukaze n'izindi nyinshi arangije ategura ibiyoga bihenze kandi bikaze za likeri ngo agiye kwemeza wa musore azamwereke ko akize arangije akodesha itorero rishyushya cyane ry'ababyinnyi bajya kumuhana gutegereza wa mushyitsi wa mukwe naho Cyokerewe asigara mu rugo ari kwinyuraho yisiga no gukwiza ingoheze yiyitaho nuko wa musore ku gihe gikwiye bumvikanye araza atambuka kuri wa muhanda bababyinnyi bitewe n'amakuru bari barahawe na Cyokere ntibamenya wa musore kuko bibwiraga ko azaza nk'umuntu ukomeye cyane uzashagawe n'abambari benshi cyangwa aje nko mu modoka itabona nuko aritambuka ntibamumenya ahubwo uwo musore asiga bari kwijujuta ngo Cyokere yababeshye none bategereje barabiwe wa musore arindagera muri salo iwabo wa Cyokere nta uramumenya ahubwo amubonye bakajya ngo numuvumbyi nk'abandi dore ko nta nzoga zitagira umuvumbyi Cyokere agiye muri salo asanga umusore yahageze kera aricaye yamutegereje ariko Cyokere yari atarangiza kwinyuraho akiri kwisiga kwitegura yikwiza nuko ategura bya bisorori 12 abitereka kuri ya meza hahandi wa musore yari yicaye nuko akomeza ajya kwitegura azi ko umusore arabarya Cyokere ahindukiye nyuma gihe kirekire asanga wa musore yarambiwe nuko Cyokere amubaza impamvu atariye wa musore yicecekera Cyokere n'ubwiyemezi bwinshi atangira gupfundura bya bisorori ahera ku gisorori cy'ambere ageza ku cya 12 ari kugenda abwira umusore ibirimo byose yibwiraga ko agiye kumwemeza rwose nabwo amaze kuyifungura abona wa musore atariye nuko wa musore arahaguruka aramubwira ati muri ibyo byose wateguye nta kirimo nashobora wateguye byinshi bihenze bikaze ariko bibagiye mu ikingenzi imboga n'amazi kandi ari byo nkunda nibyo muganga yanyandikiye imboga n'amazi wa musore mu kugenda aravuga ati rero wa mukobwa we ntabwo twabana sinagushobora kuko ntabwo najya mbona ibigutunga nk'ibi ndi umukene iwanjye haratuje sinabona amafaranga yo kujya nkodesha ababyinnyi ngo baze bagususurutse mu rugo sinabona inzu nkingi ya etaje y'iwanyu sinabona imitako nk'iyo wagiye wishyiraho dore ko ibi byose ari byo wahereyemo ariko njye uranyibagirwa kugeza nubwo mvuye iwanyu umburiye akanya ko kunganiriza kubera kwiyitaho no gushaka kunyemeza ariko njye ukanyibagirwa bye bye rero nsanze nta gushobora mubyeyi uri nka Cyokere warewe ute uyu musore agusezereye amara masa gutya yewe bababyinnye ku muhanda kugeza na n'ubu baracyategerereje umukwe ku muhanda ngo bamubyinire bamwakire ese ubu ibiryo Cyokere yateguye azabyirira Cyokere we mbega wowe bakristo bavandimwe nguko uko tujya twiyemera ngo tujye kwemeza abandi tubishongoreho
ngo dufite ibintu byinshi turakize. Nyamara Yezu we yature bakazunguza umutwe, tukaza mu kiliziya twambaye neza, dutatse, twatatse, ariko imbere umutima utari kwa Yezu. Nawe ushobora kumaze imyaka 12 mu Bukristo nka bya bisoro 12 bya cyokere, ariko utarahabwa Yezu, utarasenga, utarakira kuri roho, ugenda wokera gusa, uririmba neza, ugahogoza, ukitabira misa rwose buri munsi, ukumva ijambo ry'Imana buri munsi, ariko quantité sans qualité. La quantité qui chasse la qualité. Ugaburo bwinshi butagira umusururu, uritabira ariko nta musaruro muzima utanga, ntabwo wera imbuto uko bikwiye. Rero muvandimwe, biragusaba gukora cyane pe, ugashaka uburyo bwose watondagura yanshinga kunyurwa, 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 ukanyurwa n'ukuri, ukanyurwa n'ibyo ufite, ibyo iwanyu bafite, uko iwanyu babayeho mu bukene bwawe, ukanyurwa, ukanyurwa n'umubiri wawe, ukirinda kwigira umuzungu ku ruhu ku ngufu, wisiga za mukorogo, wiyitaho kudashoboye, usabira ibihenze, ukirinda gutira iby'abandi ngo mpaka wemeze mugenzi wawe. Nyamara muvandimwe, iyo Yezu we agusanze ukumeze ukuri, ni nabwo amenye icyo ukeneye akakiguha, akamenya icyo ushonje akakiguha. Rero bavandimwe, iki cyumba Yezu asabye kwa mutegurira mu ivanjiri nko twabyumvise, ni icyumba cyo hejuru, chambre haute, bagitatse cyane bati icyumba kigari gishashe giteguwe neza. Iki cyumba kirashushanya uburyo dutegura alitari yacu. Alitari bivuga altus, ahantu hirengereye hejuru, icyumba cyo hejuru. Kujya mu misa rero ni ukujya mu cyumba cyo hejuru, kujya mu misa ni ukunyarukira mu ijuru. Rero alitari yacu igomba kuba iteguye neza. Iyo alitari ibimburira alitari yo mu ijuru, chambre haute, mu ijuru hamwe n'Imana, ariko cyane cyane by'umwihariko bikaganisha kuri alitari, alitari y'imitima yacu, notre cœur, mon cœur. Aho Yezu yifuza ko namutegura neza kurenza ahandi hose, chambre haute, umutima. Rero umutima wanjye wakagombye kuba witeguye kwakira Yezu neza. Alitari iteguwe neza n'ijuru, umutima uteguwe neza n'ijuru, aho uhurira n'Imana, aho Yezu aganje. Ese umutima wawe mu isengesho ujya uhinduka icyumba cyo hejuru? Alitari Yezu yaturiraho igitambo. Yezu urashaka ko nagutegurira he? Yezu urashaka ko ncika kuyihengeso, intera kukwirukana iwanjye mu mutima wanjye? Yezu urashaka ko tubana mukorera iki ngo nawe abeho neza, yumva uburyohe bwawe? Yezu nakora iki cyakunyura maze nanjye ngabaho mu buzima bwose nyuzwe nawe buri munsi? Ese Yezu wasanga nanjye ngutegura amafiriti n'ibyoga bihenze, nkibagirwa ko uri simple, uroroheje, wishakiye imboga n'amazi, ibyoroheje, umutima woroshye, ngewe ngaherera mu by'umubiri gusa akaba iryo ndarikira, kandi wari umutima wanjye wishakiraga, umutima uteguye neza. Yezu wanyitangiye ku musaraba, niyemeje umunsi kurwanya uburangare mu isengesho, ubwirasi, ubwibone, ubwikunde, ubwiyemezi. Niyemeje umunsi kuzajya nitunganya mbere ya misa, mbere y'isengesho, nkihana, nkicuza, nkiyeza. Niyemeje umunsi guha agaciro igitambo cya misa arivuza ku buryo bworoshye ngo nkize, ungirire impuhwe. Ariko njye kubera kwiyemera no kwikuza, nkaba mpari ku mubiri gusa, kandi wowe ushaka umutima wose, nyagasani b'umutima wiyoroshya. Yezu mpa kuguhabwa neza buri munsi, mwami wankunze, mbeshwaho nawe buri munsi, nyurwa nawe Yezu buri munsi. Kunyurwa, kunyurwa, kunyurwa. Yezu mukaristiya uragasingizwa. Mugira icyumweru cyiza cy'isakramentu ritagatifu, muryoherwe. Imana ibahe imigisha n'amahoro kuri uyu munsi isakramentu ritagatifu. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Mama,